Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, se twakwizera ko mu icyo gihe mu nkunga muzadutera muzaza ku kibuga? Sinzi niba bakuza ku kibuga naza, kandi umupira burya ndawukunda, umupira ndawukunda, uretse ko imyaka igenda yiyongera. Nahoze mbwira abo twari hamwe ko nkiri muto nakinaga umupira w'amaguru, maze bakanshyira mu wa kabiri. Mu wa kabiri rero hari impamvu ntabahitaga, umupira waramenekaga cyangwa se baza ukavunika ukuguru, ukumva ko abo mu wa kabiri ntabahitaga. Bigeze uko bigenda byunguka, njya muri volleyball. Niwo mupira wanjye burya, volleyball niwo mupira nkunda. Kogeza ikipe rero, kuza ku kibuga si byo byonyine, ariko bibaye ngombwa naza, nzaza vers la finale. Mu kugenda ubu turi kuri huitième et puis le quart, nuko uko bizajya byo byongera nibwo nzaza. Kandi rero ikindi nakongeraho, ntabwo twaje gushyigikira ikipe ya Rayon Sport gusa ngo nuko yatsinze, twaje no gushyigikira amakipe yose uko agerageza kujya mu mikino mpuzamahanga. Ari abatsinze twaje gushima, ari n'abatarashoboye gutsinda. Icyangombwa nanone tugomba gutsinda, ariko rero kuba warateye intambwe ukagera aho ngaho nabyo bikwiye gushimirwa. Niyo mpamvu na za Kiyovu tuzishyigikiye, na za Mukura ejo bundi nubwo itaragize amahirwe menshi, ibyo byose izo zose turazishyigikiye. Nkaboneraho ndetse no gusaba urubyiruko kongera guhagurukira imikino nk'uko kera byari bimeze intambara itaraza, kandi bakerekana koko ko imikino ari uburyo bwo gushyira hamwe, ari uburyo bwo gusabana. Uzi ko urubyiruko iyo rugiye gukina ntawe ubaza ngo: "Ese uri Umuhutu? Ese uri Umututsi? Ese uvuka he?" Urubyiruko rurahura, rugakina, rukishimira ubuzima. Ndashaka ko urubyiruko rwose rwakongera kwishimira ubuzima, ntirwihebe. Intambara ndakeka ko tusa n'abayivamo. Amasezerano y'Arusha twashyizeho umukono azatugeza, ndabyizeye, ku mahoro koko. Maze rero urubyiruko rwongere rutange urugero ko gusabana aribyo bizazamura u Rwanda. Ndibuka mbere y'iyo ntambara abakiri bato bakidagadura izi za bomu zikeze, urubyiruko rwose rwarahuraga, ntubaze ngo uturuka he cyangwa se uri umuhe bwoko, bomu ikaba. N'ibyo ngibyo ni rwo rugero urubyiruko rwaha abakuru, maze ari muri za siporo, ari se mu bindi bireba urubyiruko, za art zindi, zo kuririmba, zo kwandika ibitabo, zo ku namwe mukora za animation kuri radiyo, mukabikora koko mwigisha Abanyarwanda ubusabane, mwigisha Abanyarwanda kubana, mwigisha Abanyarwanda ubumwe. Natwe aho turi, uravuze uti: "Ese noneho uzaza kudushyigikira, uza ku kibuga?" Aho ndi mba ndi kumwe n'abakinnyi.